Banyarwanda namwe inshuti z'u Rwanda, uyu munsi turizihiza isabukuru y'imyaka 32 u Rwanda rumaze rwibohoye. Ndagira ngo ntangire nshimira ingabo zari zarapiye ku butwari n'ubwitange bagize ku byahinduye amateka y'igihugu cyacu. Benshi muri bo ntabwo bagize amahirwe yo kubaho kugeza kuri uyu munsi, ariko ibyo baharaniye biragaragara mu Rwanda tubona. U Rwanda rwamaze imyaka myinshi muri politike yo guheza, gutera ubwoba no kubiba amacakubiri. Intego y'urugamba rwo kwibohora yari ugusubiza Abanyarwanda ibyo bari barambuwe, kubaho mu cyubahiro kandi bafite agaciro. Icyakora ibyo bitekerezo bibi ntabwo byazimye burundu. Biracyariho mu buryo butandukanye kandi biracyagaragara hirya no hino mu karere kacu. Twabonye byinshi kandi twarababaye bihagije ku buryo tudashobora na rimwe gufata ibi bitekerezo nk'ikintu cyoroshye. Umutekano n'imiyoborere myiza ni umusingi w'ibyo twagezeho byose. Umutekano ujyanye no kubaho kwacu ntabwo tuwushakira gushimwa n'abahandi. Tudafite umutekano nta kindi cyashoboka. Niyo mpamvu dukomeje kuba maso kandi tugahagarara ku byo twemera. Ibyabaye hano muri iki gihugu cyacu ntibizongera, ku mpamvu imwe yumvikana. Ntabwo tuzabyemera. Ubu dufite urubyiruko rumaze gukura, rutigeze ruba mu mateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo. Nk'ababanjirije, urubyiruko rw'uyu munsi rugomba kumva neza ko nta wundi ufite inshingano ku Rwanda kurusha Abanyarwanda ubwabo. Hari abashobora kudushyigikira, hari n'abo tutemeranya ku bintu bimwe na bimwe, cyangwa se batumva neza icyo dushaka. Gusa icyo tuzi ni uko amaherezo bose bashobora kudutera umugongo igihe babishakiye. Twe nta yandi mahitamo dufite. Ni inshingano yacu kureba ko Umunyarwanda wese ashobora kubaho mu mahoro no gutera imbere mu gihugu cye. Niyo mpamvu kwibohora bitazigera birangira, ahubwo bizakomeza kujyana n'igihe, kandi bigaragarire mu mbaraga dushyira mu kuzamura imibereho y'abaturage bacu uko imyaka ishira. Ahazaza dukwiriye hari imbere yacu. Nidukomeza kubaka ubumwe, tukanga amacakubiri ayo ari yo yose, kandi tugashyira imbaraga mu byo twubaka dufatanije, nta kizatunanira. Ibyo twagezeho mu myaka 32 ishize birivugira. Dukomeze inzira nziza ariyo twahisemo. Mbifurije mwese n'imiryango yanyu umunsi mwiza wo kwibohora. Ni
muri gahunda yo kwizihiza imyaka 32 u Rwanda rumaze rwibohoye, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame His Excellency yatanze ubutumwa bwibanze ku mateka y'u Rwanda, umutekano w'igihugu ndetse n'inshingano zo gukomeza kurinda ibyagezweho nyuma y'urugamba rwo kwibohora. Perezida Kagame yavuze ko mu myaka myinshi ishize u Rwanda rwabayemo gahunda zishingiye ku ivangura, guheza bamwe no kubiba ubwoba mu baturage. Yagaragaje ko ibyo byaje kugera ku ngaruka zikomeye zirimo jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yasize igihugu cyarasenyutse ndetse n'abaturage benshi bahasiga ubuzima. Nk'uko yabivuze, intego y'urugamba rwo kwibohora yari iyo gusubiza abanyarwanda uburenganzira bwabo bwo kubaho mu cyubahiro, mu mutekano no kugira igihugu kirangwa n'ubumwe. Yavuze ko urugamba rwari rugamije guhagarika ubwicanyi no kongera kubaka igihugu gishingiye ku bumwe n'iterambere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yibukije ko nubwo jenoside yahagaritswe, ingengabitekerezo yayiteye itaracika burundu. Yavuze ko ingengabitekerezo kigaragara mu buryo butandukanye kandi ikomeje kugaragara no mu karere u Rwanda ruherereyemo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashimangiye ko umutekano n'imiyoborere myiza ari byo shingiro ry'ibyo u Rwanda rwagezeho mu myaka 32 ishize. Yavuze ko kandi nta terambere, ubukungu cyangwa imibereho myiza bishoboka mu gihe umutekano udahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kandi yavuze ko ariyo mpamvu igihugu gikomeza kuba maso no gufata ingamba zose zikenewe kugira ngo kirinde abaturage bacyo n'ibyo kimaze kugeraho muri rusange. Yongeye gushimangira ko amateka mabi igihugu cyanyuzemo atazigera yisubiramo, agira ati ibyabaye hano ntibizongera kubaho ukundi kubera impamvu imwe yoroshye, tuzabyemera ukundi. Ayo ni amagambo ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda His Excellency Paul Kagame avuga ko bitazakunda, ko tutazemera ko u Rwanda igihugu cyacu cyatubyaye gisubira mu bihe cyahozemo. Abasesenguzi bavuga ko ubu butumwa bwa Perezida Kagame butanga ishusho y'uko u Rwanda rubona ibibazo by'umutekano mu karere ndetse n'uburyo igihugu gikomeje gushyira imbere kubungabunga ubumwe bw'abanyarwanda no kurinda ibyagezweho nyuma yo kwibohora. Mu gihe u Rwanda rwizihiza imyaka 32 y'urugamba rwo kwibohora, ubutumwa bwatanzwe n'umukuru w'igihugu mu myaka yashize ndetse n'ubwatanze uyu munsi bwongeye kwibutsa abanyarwanda ko amahoro, umutekano n'ubumwe bitaboneka ku bw'impanuka, ahubwo ko bisaba guhora birindwa no kubisigasira. Kwibohora ku nshuro 32 rero si ukwibuka amateka gusa, ahubwo ni no kongera kwiyemeza ko ibyagejejwe igihugu mu bihe bikomeye bitazongera kubaho ukundi no gukomeza kubaka u Rwanda rufite umutekano, ubumwe n'iterambere rirambye. Avuga ngo ni ijambo mwakurikiye, twabaritse muraryumva ryose kandi ni ibintu byiza cyane. Cyo nababwira rero, uyu ni umunsi wo kwibohora. Twese nk'abanyarwanda tugomba kwishimira tukawizihiza aho muri hose, aho uherereye hose, aba uri mu majyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba. Nje Ivan Lucky nkwifurije umunsi mwiza wo kwibohora kandi uwizihize nyine, umve ko uyu munsi atari uwa bamwe wowe utakureba, ni umunsi utureba twese. Ubundi Imana ibane namwe kandi mukomeze muryoherwe n'uyu munsi. Reka mbashimire cyane, mbibutse gukanda subscribe hano kuri The Quick Times News kugira ngo ibintu bigende neza. Like, share na comment tuba tubikeneye cyane, ubundi ibintu byose bikagenda neza cyane. Mukomeze kugira amahoro y'Imana.
niyo mpamvu kwibohora bitazigera birangira, ahubwo bizakomeza kujyana n'igihe kandi bigaragarire mu mbaraga dushyira mu kuzamura imibereho y'abaturage bacu uko imyaka ishira. Ahazaza dukwiriye hari imbere yacu. Nidukomeza kubaka ubumwe, tukanga amacakubiri ayo ari yo yose, kandi tugashyira imbaraga mu byo twubaka dufatanije, nta kizatunanira. Ibyo twagezeho mu myaka 32 ishize birivugira. Dukomeze inzira nziza ariyo twahisemo. Mbifurije mwese n'imiryango yanyu umunsi mwiza wo kwibohora.